Ndagusuhuje we turi kumwe ku muyoboro wa General Knowledge Infotainment. Duherukana tubagezaho inkuru yitabwa muri yombi ry'abayobozi batatu barimo Bwana Mbyengabo Atanazi wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rusizi, Bwana Nsabimana Spirie wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Kirehe, ndetse na Bwana Rutikanga Joseph wari umuyobozi mukuru ushinzwe imirimo rusange mu karere ka Nyamasheke cyangwa se Corporate Division Manager. Aba rero bose uko ari batatu, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwari rwatangaje ko bakurikiranweho ibyaha byo gutanga amasoko ya leta mu buryo bunyuranije n'amategeko. Mu yandi makuru yavugwaga icyo gihe nuko akanama k'amasoko mu karere ka Nyamasheke kari kasheshwe, gusa n'ubundi kari gasigayemo abantu mbarwa kuko abenshi mu bari bakagize bari baherutse kwandika basezera akazi mu bakozi baheruka gusezera akazi mu karere ka Nyamasheke n'ubundi. Gusa mu makuru avugwa ubu ngubu nuko uwari perezida w'akanama k'amasoko mu karere ka Nyamasheke nawe bivugwa ko yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Uyu ni Sinabajije Alphonse. Uyu yigeze kuba umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Nyamasheke, nyuma aza kuhava ajya gukomereza imirimo ye muri KIPI cyangwa se Kibogora Polytechnic, ni ishuri rikuru ryigisha amashami atandukanye arimo ubuganga, uburezi ndetse n'andi atandukanye arimo n'iyobokamana ry'ishuri rya Methodiste riri hara mu karere ka Nyamasheke. Akaba ari naho rero uyu mugabo yaragikora kugeza ubu ngubu. Amakuru avuga ko mu byo aba bagabo bazira uko ari batatu aribo Bwana Mbyengabo Atanazi wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rusizi, ariko wanigeze kuba umunyamabanga nshingwabikorwa mu karere ka Nyamasheke akaza kuhava yimuriwe mu karere ka Rusizi. Ibi twabigarutseho mu nkuru yacu yabanje. Hakaba kandi n'uyu Rutikanga Joseph wari umuyobozi mukuru ushinzwe imirimo rusange mu karere ka Nyamasheke, ndetse n'uyu wari perezida w'akanama k'amasoko Bwana Sinabajije Alphonse. Aba bose ngo icyatumye batabwa muri yombi rero ni isoko rya kamera zicunga umutekano mu nyubako cyangwa se izi zizwi nka CCTV kamera zashyizwe mu nyubako akarere ka Nyamasheke gakoreramo. Iri soko rero ngo ryatanzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko nk'uko RIB rero yari yanabitangaje mu itangazo yatanze ubwo duheruka kubagezaho inkuru. Yavugaga ko aba bagabo bari batawe muri yombi bari bafungiwe muri sitasiyo za RIB zitandukanye zirimo iya Kimihurura, iya Kicukiro ndetse n'iya Ntendezi. Icyaha cyo gutanga amasoko ya leta mu buryo bunyuranije n'amategeko gihanwa n'ingingo y'188 y'itegeko nomero 62/2018 ryo kuwa 25 Kanama 2018 rigenga amasoko ya leta. Uyu rukiko iyo ruramutse rugwamije iki cyaha uhabwa igihano cy'igifungo cyo kuva ku myaka 5 ariko kitarenze imyaka 7. Ushobora kandi no kongeraho ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni 2, ariko nanone nayo mafaranga nayo ntarenge miliyoni 5. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rero RIB rukaba rusaba abantu bose bafite gutanga amasoko mu nshingano zabo kujya bakurikiza amategeko, kuko kunyuranya nayo ari byo bibyara ibyaha bihanwa n'amategeko. Ubuyobozi bwa RIB kandi bwanashimangiye ko butazadoka gukurikirana uwo ari we wese uzagaragarwaho n'ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Nka General Knowledge Infotainment rero tuzakomeza kubakurikiranira iby'aba bagabo uko tuzajya tumenya indi makuru yiyongera ku byaha cyangwa se mashya kuri ibi bakurikiranweho, cyangwa se niba hari n'undi watawe muri yombi nabyo turahari ngo tubikubwire. Reka rero nsoze ngushimira nkwifuriza Noheli nziza wowe uyizihiza, ndetse no kuzasoza umwaka wa 2024 neza mu mahoro, kandi ugatangira uwa 2025 nawo ukawutangira neza, ukakubera umwaka mwiza w'urumbuke no kugera ku ntego wihaye. By'umwihariko reka ngushimira wowe twabanye kuri uyu muyoboro muri uyu mwaka turi gusoza. Nizere ko nutaha tuzabana neza, kandi mukomeze musangize abandi aya makuru kugira ngo nabo biyongere muri uyu muryango. Ndagushimiye rero, dusubire ubutaha.